Bonjour ou bonsoir selon l'occasion et l'endroit où vous êtes. Ibihe byiza cyane kuri mwese kandi mwiriwe cyangwa se mwaramutse bitewe naho muherereye ubwo n'igihe muhabereye amasaha. Mukomere cyane rero Jerry Mugwiza ndagarutse kugira ngo twongere tuganire tugire ibyo tuvugaho. Urabona ko turashaka gushyiramo imbaraga. Iyi ngiyi ukurikiye ni Ingara Sport TV, hamwe tugenda tuganira ibintu bitandukanye bitewe n'ibyo dushaka n'ibyo mwadusabye. Aha ngaha rero turagarutse nyine tugiye kuba tuvuga ku bijyanye na Ingara Sport TV, Ingara Creative Arts, ariko tureba cyane kuri logo igize iyi Ingara. Muri logo y'Ingara muzasangamo aka kantu rero akaba ari n'umugongo, ni umwe mu migongo y'ikinyarwanda. Bibaye byiza ukaba uzi uko uyu mugongo witwa mu kinyarwanda wadufasha ukatubwira, kuko buri iriya migongo igiye ifite amazina ikagira n'igisobanuro. Ibisobanuro rero wenda tubigiyemo gake ariko tubigiyemo gake twavuga ko uyu mugongo usobanura cyane cyane ubuzima. Nubwo tutazi izina ryawo ariko dusobanura ubuzima mu bijyanye n'imibanire, imitekerereze, ubuzima mu mibereho muri rusange, ikinyabupfura, kubana n'abantu, kubana n'ibindi bitandukanye. Akenshi rero uyu mugongo ukaba usobanura uburyo umuntu ashobora gutangira neza. Ahangaha mu mweru nicyo bisobanuye, iyi niyo ntangiriro yawo, gutangira neza, cyangwa se nanone ukaba watangira nabi ari nawo mukara. Mu by'ukuri abantu wenda tubisobanuyeho gato y'abantu, buriya benshi n'abemera bavuga ko icyiza kigendana n'ikibi, icyiza kigendana n'ikibi, kibi kigendana n'icyiza. Ababishyira mu myemerere bavuga Satani n'Imana. Hanyuma ariko abandi tujya tumva bavuga ibyitwa yin yang, ibintu nk'ibyo ngibyo, ubwo ni mu bice byo muri Aziya. Ariko ni ukuvuga ngo ibitangiye neza akenshi byakagombye kuba birangira neza, ibitangiye nabi nabyo akenshi birangira nabi. Ariko nanone ushobora gutangira neza, wagera hagati ukavuga uti oya, burya ushobora gutangira nabi, wagera hagati ukavuga uti nkwiriye kwisubiraho, ukaba wakomeza neza. Ni ubu buryo rero ubona ko aho utangiriye utangiye neza, ugakomeza ukagenda mu zindi ndimi, cyangwa se mu gifaransa babyita spirale. Urabona ko bigenda bigaruka ariko bikomeza muri wa mweru. Wakagombye rero niba waratangiye neza ibintu byawe, niba warabigiyemo neza ukabijyamo wabyiteguye, byakagombye kuba bikomeza kugenda biba byiza, ntuteshuke ngo ujye hano mu mukara. Kimwe nuko ushobora gutangira mu mukara ugakomeza ukagenda, uko ugendera muri wa mukara, n'ubundi birakomeza bigende biba umukara. Ariko nanone hakaba hari amahirwe y'uko ushobora kuvuga uti oya, ntabwo bikwiye ko nkomereza mu mukara, ntabwo bikwiye ko nkomereza mu mwijima, ntabwo bikwiriye ko nkomereza mu bintu bibi. Wenda wagera nk'hano hagati ugasobanukirwa ukavuga uti kumbi abandi babigenza gutya na gutya na gutya, okay, burya bwose ibyo ndimo ni umukara. Noneho ukaba wataruka ukagwa mu mweru, noneho ugatangira ugakomeza neza. Niba tuvuge wari watangiriye muri uyu mukara ukavuga uti oya, ntabwo bikwiriye rero yuko nkomeza muri uno mukara, ugeze ahangaha. Ubwo ni kwa gusobanukirwa ndetse no kumurikirwa, gusobanukirwa. Wenda wanabigereranya n'abava mu byaha bakajya mu gakiza, nabyo birashoboka, kuko ntabwo abantu bose ntekereza ko bari mu gakiza babeshya. Ushobora gutangirira muri ibi bibi gutya, wagera hano ukavuga uti cyangwa se ukabona n'umujyanama, ugahura n'umuntu akakubwira ati nyamuneka ibintu urimo ntabwo ari byo, hanyuma akagufata ukuboko akakujyana mu mweru, akagufata ukuboko akakujyana mu nzira nziza, noneho nawe ugakomereza muri wa mweru ukagenda umererwa neza. Ni nacyo kintu dushaka kuba dukora, nacyo kintu dushaka kuba dufasha abantu, uburyo wakagombye kuba uva mu mukara, uva mu bibazo
uburyo wakagombye kuba uva mu mihangayiko, uburyo wakagombye kuba uva mu ntambara zitandukanye, uburyo wakagombye kuba uva mu bintu biguteza amakimbirane, ukinjira mu mweru ukajya mu buzima bwo kubaho nk'umuntu usobanutse, nk'umuntu mwiza, nk'umuntu uri mu ntego koko y'icyiza yo kugira icyo ageraho. Nicyo navuga wenda akenshi na kenshi nge nshimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu, hahandi ubona ko abantu baragororwa. Hari abagororwa muri correction service bakajya muri prison, abo ngabo wenda baba ari abanyabyaha bya cyane, hanyuma akaba bashyirwa mu itorero ry'igihugu, bagashyirwa mu murongo, bakavanwa mu bibi bagashyirwa mu byiza, cyangwa se nubwo baba batavanwa mu bibi ariko bakaba bafashwa gukomeza mu byiza barimo, gukomeza mu kinyabupfura barimo, gukomeza kwinjira donc mu bunyarwanda. Akaba ari ibintu rero mu by'ukuri biba bishoboka isaha yose, imyaka yose waba ufite, ubuzima bwose waba waranyuzemo, bikaba ari ibintu biba bishoboka. Turamutse tutabijyanye muri iki kijyanye n'imyifatire, ushobora kubitekereza noneho mu bijyanye n'imikorere, imikorere ukavuga uti noneho hano hantu ndimo ndakora ariko ndabona bitagenda, ndimo ndakora ariko ndabona ndi muri manka, n'ubundi mpora ndi muri mwe, hanyuma ukavuga uti noneho ngiye gukora ku buryo babyita improvement, ukavuga uti noneho ngiye kuimprovinga, ngiye kuva muri uyu mukara ugumya kugenda mba mu mwijima, ninjire mu mweru, noneho nkomezanye n'umweru, ndeke gukomeza kuba mu bukene budashira, ndeke gukomeza kuba mu bibazo bidashira, ariko nshakisha nyine nkore ikintu gituma mva hamwe nkajya ahandi cyangwa se nanatera imbere. Ari nako bikomeza bigenda. Iyo twinjiye noneho mu bijyanye n'ibi ngibi wumva by'imirire mibi bajya bakubwira, ni hahandi bakubwira ngo abana bagwingiye, abantu baba baragize kugwingira bakiri bato bagakura, burya ngo ashobora kugwingira, ntibibe kugwingira kuri we wenyine, bikaba kugwingira no ku bana be. Kugwingira kukava mu donc geneze ziba zigwingiye, noneho akaba yazajya abyara n'abana bagwingiye, kandi we yari yarageze aho wenda akava muri kwa kugwingira. Urumva ko nubwo waba waravuye mu kugwingira, hari ibintu uba ugomba gukomeza kwitondera kugira ngo kwa kugwingira wagize uri umwana kutazagukurikirana, gukurikirana n'urubyaro rwawe. Bigahurira n'ako kantu se? Birahura kwa ko urumva yagwingiye ari umwana, ubwo ni uyu mukara, sibyo? Amaze kugwingira arakomeza aragenda, arakura ariko akura nabi, akura agwingiye, igihe kirageze arabyaye, nababyara nawe azabyara umwana ugwingiye. Wabishyira mu mitekerereze, wabishyira mu bijyanye n'imikorere, wabishyira mu bijyanye n'ubunebwe. Ni ukuvuga ngo niba ndi umunebwe, sibyo, ndabyara umwana nawe azakura ari umunebwe, kuko ikintu anyigiraho ni ikizi. Mu Kinyarwanda bavuga ngo uwiba ahetse aba yereka uwo mu mugongo. Bigahurira he n'umuco se? Birahura n'umuco kuko nuko nyine abanyarwanda bo basobanukirwaga ubuzima, sibyo? Ni nayo mpamvu wenda aho bihurira n'umuco, ni ukuvuga ngo niba ndi imfura mbi, sibyo, niko mu Kinyarwanda n'undi babyita. Umuntu uba udashobotse bamwita imfura mbi, niyo mpamvu bavuga ngo ibya mfura mbi, sibyo? Niba ndi imfura mbi, sibyo, bisobanuye ko niba ubwo bupfura bubi, ubwo bukundamugayo, niba mbukomejemo, n'ubundi uko nzakomeza kugenda, nzagenda mbyara n'ubundi abana nabo bafite ubupfura buke. Niko bimeze. Ariko nanone hakaba hariho amahirwe, niyo nakubwiraga nyine ko hariho amahirwe mu bijyanye n'itorero ry'igihugu, mu bijyanye n'uburyo inzego zitandukanye zigenda zifatikanya, noneho abantu bakagenda bakosorwa. Kuko umuntu ashobora kuba ari mubi, ariko akaba ari mubi atari uko mu by'ukuri yarazi ko hari ibyiza bibaho, ahubwo aramutse yigishijwe, aramutse asobanuriwe, ashobora kuva muri wa mukara akinjira mu mweru, noneho agakomereza muri wa mweru. Murabyumva? Ni ukuvuga ngo hahandi mu muco birazamo kuko usanga ari hahandi umuntu niba ari umujura atunzwe no gupfumura amazu, sibyo? Apfumura amazu, abana bagahita babona ka kantu ni keza,
dadi burya aragenda agapfumura inzu uwo munsi yayipfumuye tukambara inkweto urimo urumva noneho n'abana nabo bagakura bapfumura amazu ariko hari amahirwe cyangwa se hari ibyiringiro yuko uyu muntu utunzwe no gupfumura amazu ashobora kwigishwa yuko burya gupfumura amazu ari bibi sibyo agakosorwa aricyo ibihano bibereho n'amategeko noneho amara gukosorwa yiba yarageze wenda ku myaka 30 yarapfumuraga amazu ari nacyo kintu yabonye waba ari nacyo bamwigishije yakosorwa yagororwa yashyirwa mu murongo mwiza akinjira muri uyu mweru akaba ariho akomereza iyi logo rero ushaka kwibaza impamvu wenda ingara twayihisemo ingara creative arts kuki twahisemo iyi logo kuba ariyo dushyira mu kirangantego cyacu sibyo nuko mu by'ukuri twamaze gusobanukirwa ko iyo ugize amahirwe ukavukira ahantu hari uburere bwiza bakakwigisha bakagusobanurira neza icyiza cyo kuba inyangamugayo ukomeza muri iyo nzira sibyo ugakomeza ukaba intungane cyangwa se imfura cyangwa se nyine bwo inyangamugayo cyangwa se umuntu ufite ibikorwa nyine abantu benshi bashima wagira ibyago watangirira muri noir cyangwa se mu mwijima uvukiye mu rugo abana bibyarira uko biboneye donc ugize imyaka 18 wese cyangwa se munsi ya 18 ahita yibyarira umwana atarindiriye gushaka cyangwa se atagize ati kandi mu kinyarwanda buriya bagaragazaga ko n'impamvu bakoreshaga amagambo murambabarira n'impamvu bakoreshaga amagambo avuga ngo ikinyendaro wenda abantu benshi baravuga bati iryo jambo ntabwo rikwiriye kuvugwa rwose ibyo ngibyo ni ugutesha abantu agaciro niko bimeze ni ugutesha abantu agaciro ariko ku rundi ruhande ni uburyo bwo gutinyisha wa mwana urimo kubyiruka bakamutinyisha kuzabyara atarashaka bakamutinyisha bakamera nk'abamunamuhaye wenda akato uyu munsi ntabwo wagarura akato ntabwo wavuga ngo umukobwa nasama bazajya kumwohera kuko biriya byo kohera wenda nabyo abantu bajya bisobanukirwa ntabwo ariko buri gihe bajugunyaga umuntu mu mazi baragendaga bamugeza nk'ahantu hari kure y'igihugu abenshi bagiye babajyana mu bice byo mu burengerazuba bw'amajyepfo y'uburengerazuba bw'u Rwanda za Cyangugu nyine no hakurya Bushi bakagenda bakabanagayo ariko ntabwo buri gihe ariko babicaga abantu bagiye babyumva neza ntabwo babicaga ntabwo bagenda ngo babarohe mu mazi ngo apfe uya wenda basigaye hari ukuntu byaporotejaga abakobwa bandi basigaye muri famiye bakagira n'ubwo bakanatinya n'icyo kintu ariko ntabwo bagendaga ngo bamwica pe baragendaga bakamujugunyira abandi bantu kuko babaga bavuga bati ibyo yakoze si iby'i Rwanda bakamujyana okay ntabwo bavuga ngo bongere bohere ariko kameme hagomba kuzamo akantu kameze nko guha abantu icyo nakwita garde fou donc abantu bagire igitsure nge niko nkita kimwe ni igitsure ikindi ni kwikanga kugira nibura akantu kakubwira ko bino bintu urimo ntabwo ari byiza sibyo wenda abana b'abakobwa bakagira akantu donc kabahereza imipaka mu byo bakora kakabaha imipaka uti kubera iki kuko uyu munsi wenda ahangaha mvuye kuri iyi logo no kuyisobanura tukinjana no muri ako kantu nari mvuze abantu iyo barimo kuvuga ngo abakobwa baterwa inda njye ku giti cyanjye ntago mbifata nkaho abakobwa baterwa inda nkaho bo ari nk'ihene cyangwa se nk'akantu k'agatungo ufata ugashyira mu mugozi ugakuranga ukajyana hariya uya ni abantu bafite ubwenge noneho usibye no kuba bafite ubwenge buriya abakobwa bivuga ko bagira
gukanguka kwihuse ugereranyije n'abahungu, hanyuma nanone hejuru yo gukanguka kwihuse ugereranyije n'abahungu, iki kibazo bagihuriramo n'ingorane nyinshi, kujya ku bise, kubyara, gutwita, kuva ku mashuri, kugira gute. Hakagombye kuba rero habaho uburyo abakobwa bagira baba responsabilize, bagaragarizwa, bahabwa, donc se nakubwira gute, bahabwa, ndaza kubivuga gutera, bagirwa nyine responsable y'ibibabaho. Nibura hakabaho ikintu kivuga ngo ese ko abahungu bashishikajwe no gutera inda, sibyo? Abakobwa icyo kintu bakiryozwa gute, cyangwa se icyo kintu bakibazwa gute? Umukobwa watwaye inda ntibitwarire. Okay, ku ruhande rumwe iyo ari munsi y'imyaka 18 ushaka kubyumva, 18 ariko nayo nge mbona ari myinshi, 16 15 niba yarabisobanuriwe, niba yarabibwiwe, niba yarabihawe akabihabwamo gasopo, gasopo ni ijambo ryiza, gasopo, agahabwa gasopo, akabwirwa ko ibi bintu nibiramuka bimubayeho, ibi bintu niyemera bikamubaho, hari igihano runaka cyangwa se hari ukubibazwa mu buryo runaka azabibazwamo. Kuko biteye agahinda, biteye n'ubwoba, biteye no kuvuga ngo hari abantu baba barakuze batarabibwiwe, sibyo? Wenda agakura nta muntu bimubwiye, agakura yumva yararegeje, ariko hari abandi baba barabibwiwe akanga kabirengaho. So ashaka ko babibazwa mu buhe buryo ubundi? Babibazwa mu buryo bwo kuvuga ngo kuki byamubaye, kuki yemeye ko bimubaho. Akonekereza ko nyine biba byamubayeho. Hari ufatwa ku ngufu ibimenyetso bigaragazwa, sawa, sibyo? Ufatwa ku ngufu ibimenyetso bigaragazwa, uwo ngo nawe yagaragaza ibimenyetso akavuga ati nafashwe ku ngufu. Hako se undi ubona bidaterwa na famiye z'iki gihe? Ni handi nyine nakubwiye ko iyo bitangiriye mu mweru bigenda ari umweru, byatangira mu mukara bikagenda ari umukara, sibyo? Umubyeyi nawe yitwara uko yiboneye, sibyo? Namara kwitwara uko yiboneye bizarangira n'umwana amwigiyeho, kumwe navuze ko wibahetse yere ko mu mugongo, sibyo? Ariko uyu mukobwa igihe cyose, sibyo, nta responsabilité ye ibirimo, akabwirwa ko yasambanyijwe, akabwirwa ko yatewe inda, akabwirwa ko donc ameze nkaho ari hariya hari umuntu uzamutekerereza, hari umuntu uzamubariza ibye, hari umuntu uzabimuvugira, hari umuntu uzamurengera, hari umuntu nukuvuga ngo igihe cyose umukobwa azumva ko afite umuntu uzamurengera, umuntu uzamuvuganira. Polisi izaza kubwira ababyeyi b'umukobwa ngo ntibamwirukane mu rugo. Ko nanone ntabwo nshyigikiye ko bamwirukana mu rugo, ko mbere yo kwirukana umwana mu rugo akagombye kureba ese n'umwirukana arajya hehe, sibyo? Ariko nanone uyu mukobwa nubwo bwose atagomba kwirukanwa mu rugo, sibyo? Nubwo bwose atagomba gutotezwa mu buryo butandukanye, ariko noneho igihe kigere abazwe ngo bino bintu, ibi bintu urimo, ibi bintu wakoze, ibi bintu ukora, sibyo? Ibi bintu birimo birazana responsabilité zindi ku babyeyi bawe, sibyo? Ababyeyi bawe urimo urabaha inshingano zitari ngombwa, sibyo? Izo nshingano urimo guha ababyeyi bawe, nabo ababyeyi nabo bamenye guharanira uburenganzira bwabo, kuko uraza gusanga hari uburyo umubyeyi arimo kumera nk'ushyirwaho pressure, cyangwa se umubyeyi akamera nk'ushyirwaho igitugu cyo gukora ibyo adashinzwe gukora. Muri Afurika nyine ni nkaho twamenyereye yuko umubyeyi kandi uzanabibona tumeze nkaho tugomba gufasha abantu byanze bikunze, ugafasha n'abatabikwiriye, ndabivuga gute? Donc abantu bagomba gufashwa, bakeneye gufasha, ariko nanone hagomba kugaragara neza abagomba gufashwa abaribo. Reka iki ngiki ngisobanura, uretse gato ngisobanura. Uyu muntu wagiye kujya kwiteza ibibazo ari hejuru y'imyaka 20, azanye umwana iwabo, akwiriye kubifashwamo?
ngaho mbaza icyo washaka kumbaza. ni ukuvuga ngo iyo bitangiriye mu mukara birangirira mu mukara, byatangirira mu mweru bikarangirira mu mweru, keretse iyo habayeho guhinduka bitewe n'amakuru wabonye. noneho turi ku kibazo cy'abakobwa batwara inda, kandi akenshi bituruka mu muryango, sibyo? bivuze ngo niba wa mubyeyi n'ubundi yarakuriye mu mukara, n'uzamukomoka azajya mu mukara. ni ukuvuga ngo iyo umubyeyi byagenze gutyo, iri foko yirengera ingaruka z'umwana n'ubundi, kubera ko n'ubundi ntago aba yaramubwiye. none se ubwo ikibazo kiri ku mwana cyangwa kiri kuri famiye z'iki gihe? ikibazo kiraza kuri wa mwana, sibyo? gute? ikibazo kiraza kuri wa mwana umaze kubona noneho iterambere aho ririmo kugana. kandi kiraza kuri wa mwana umaze kugira imyaka 20, sibyo? ntagakira uruhinja. nibyo koko hari ibyo yabonye iwabo, sibyo? hari ibyo yakuriyemo, hari ibyo, ariko noneho hari inama arimo kugirwa, ariko za nama ntabwo. ubwo noneho turamutse tuvuze ngo uyu mubyeyi watangiriye mu mukara akanabyariramo abana be nabo nibaza mu mukara, sibyo? ngo agomba kubyirengera, twaba twemeye cya kindi kivuga ngo za karande. twaba twemeye karande, kandi nitwemera karande ukurikije uko abarokore bayisobanura. nitwemera karande, sibyo? tukemera yuko iyi karande byanze bikunze kubera ko umubyeyi yavukiye mu mukara, yamara kugera hano akabyara umwana nawe akagomba kujya muri karande, sibyo? turaza kuba dutesheje agaciro ibijyanye n'inyigisho byose bitangwa n'iyo Bibiliya turimo kugenda tumenya. turaza kuba dutesheje agaciro iryo torero ry'igihugu nahoze mvuga. turaza kuba dutesheje agaciro ibyo bintu byose bikorwa mu rwego rwo kwigisha no gukangura abantu, sibyo? ni ukuvuga ngo niba umubyeyi yaravukiye mu mukara, igihe kikagera akabyarira muri wa mukara, sibyo? ariko umuntu abyaye harimo haraza umucyo, harimo haraza iterambere, harimo haraza za gahunda zose zigenda zishyirwaho. izo gahunda zigenda zishyirwaho zakagombye kuba zifata umubyeyi na wa mwana zikabinjiza mu mweru. izo gahunda ni izi uri kuvuga? izo gahunda ni ibiganiro birimo n'iki kiganiro ukomeze ukurikira Ingara Creative Arts, Ingara G-Sport TV, ukomeze uyikurikire, sibyo? byakagombye kuba biva muri wa mukara, sibyo? umubyeyi yavukiyemo akanabyariramo umwana we, bikinjira noneho mu mweru, kubera ko mu by'ukuri twamaze kubona n'ingaruka zirimo kugenda zibizamo. reka nguhe urugero rw'ingaruka. iyo bakoze imibare hano mu gihugu, nta mibare myinshi mfite, ariko mu minsi yashize higeze kuvugwa 17,000 by'abangavu batewe inda mu mwaka umwe. 17,000 by'abana batewe inda. ubwo tubaza abangavu, ntabwo tubaze ababyaye noneho mu buryo bwemewe, nta nubwo tubaze abangavu batewe inda ariko bari hejuru y'imyaka 18. urimo uracyumva? ni ukuvuga ko buri mwaka u Rwanda rurimo rurunguka abaturage benshi, ubabaze wasanga bagerwa nko mu 50 birenga 50. sinzi aba statistique nabo batubwira, cyangwa si imibare sinari nayiteguye, ariko nitugenda tugakora imibare turasanga u Rwanda rwunguka abaturage mu by'ukuri, kandi rutajya rwunguka ubutaka. icyo ni ikibazo cya mbere cy'ubwiyongere bw'abaturage, sibyo? aba bantu barimo kuvuka muri ubwo buryo ni roho, kuko ubuzima ni roho, ni roho zibabaye, sibyo? ni ukuvuga ngo ni roho y'umwana iri mu nda ya nyina, kuko buriya twebwe wenda abantu batari babisobanukirwa, ariko muri Ayurvedic medicine iriya ndimo kwiga nyine, iriya no mu mitekerereze n'ibisanzwe n'abemera barabizi ko umuntu ntabwo ari inyama n'amaraso, umuntu ni roho, sibyo? ni ukuvuga ngo hari roho y'uriya mwana kwanza utewe inda cyangwa se utwite, sibyo? irahangayitse mu buzima bwose. ni ukuvuga ngo nubwo usanga abantu bamwe bimahoroniza bakishyira mu mutuzo, gutwita utarashaka birahangayikisha, sibyo? niba we bitaraguhangayikishije wihangane, ariko
njyewe amakuru mfite cyangwa se experience mfite nuko bihangayikisha. Icya mbere uwo mwana utwite arahangayitse. Icya kabiri uwo atwite nawe arahangayitse. Icya gatatu niba afite ababyeyi nabo barahangayitse. Icya kane niba ari abaturanyi bahari bamukundaga bari bishimiye yuko agiye mu ishuri, bari bishimiye yuko mu myaka 5-6 bazaba bafite umunyamashuri aho ngaho kwako gace, niba atari abantu babagoma ariko kuko hari abagira amashyari bavuga bati kiramaze niba gitwite, abo nabo barababaye, sibyo? Nugaruka no muri famiye urasanga abavandimwe buriya mwana nabo barababaye. Tujye tugerageza rero kumva ko ibintu mu by'ukuri ntabwo tugomba gukomeza kubitwara nkaho nta cyabaye. Ubushize bavuze amakuru bavuga ngo hari agace kamwe ni mu majyepfo ngira ngo abakobwa batewe inda n'abana babavutseho ngo bari muri ngo bangana n'umurenge wose. Ese u Rwanda ruzajya rwunguka abaturage bangana n'umurenge? Oya, ahubwo ubanza mu gihugu cyose barakoze imibare bagasanga haravutse abantu bangana n'umurenge wose n'akarere kose. Ntago ari umurenge wibagira bake. Uko byagenda kose icyo twemeranyaho ni uko iyi mibare ari miremire. Kandi ubwo iyo mibare niba ari miremire ubwo biragaruka bize mu igwingira ry'abana, nibiva mu igwingira ry'abana byinjire mu ireme ry'uburezi. Ejo nari ndimo kureba abana ngo baganiriye na minisitiri w'uburezi, ngira ngo minisitiri w'uburezi yatunguye abantu mu ntara y'Amajyaruguru, atunguye amashuri, abana bati good morning sir, ati mugende mubyandike ku kibaho. Biteye agahinda. Warangiza ukavuga ngo leta ngo ireme ry'uburezi ngo ni ikibazo. Ireme ry'uburezi ntabwo ari ikibazo, ikibazo ni twebwe abaturage twiyongera mu buryo budafite gahunda. Nta gihe batavuze ibintu bijyanye no kuboneza urubyaro ariko byaratunaniye. Nanjye ndimo byaratunaniye kubyumva. Ntabwo dushaka kumva, donc turashaka kumvishwa n'imigeri nka moto. None se Njeri, urashaka ko abana bari under 25 bari munsi y'imyaka 25 aribo bafata ubwo buryo bwo kuboneza urubyaro? Bafata uburyo bwo kuboneza urubyaro? Ariko ubundi kuboneza urubyaro uragisobanukiwe? Kuboneza urubyaro ni iki? Kuboneza urubyaro ntabwo ari ugufata imiti ibuza kubyara. Ntabwo ari necessairement gufata imiti iboneza urubyaro, kuko deja niba twemeranya yuko utemerewe kuryamana utari washaka, ubwo ni kuri kuba bafite nyine iyo myemerere wakagombye kuba ubikurikiza, sibyo? Uko niko kwa mbere kuboneza urubyaro. Kuboneza urubyaro kwa mbere nemera cyane ni ukwifata igihe cyose utari washaka, sibyo? Niba rero bibaye ko utabasha kwifata kandi utarashaka, utarubaka, kuboneza urubyaro bya kabiri bigomba kuzana no kwirinda gusama, ariko ntiwirinde gusama byonyine, sibyo? Wakagombye kuba ukoresha agakingirizo. Yes, kuko icyo gihe ntabwo ngusaba kuboneza urubyaro gusa, sibyo? Ngo nurangiza ejo uzanzanire sida, ejo uzanzanire imitezi, ejo uzanzanire uze ngenge niba ndi mama wanjye kukurwaza syphilis, tangira urwara uburagaza mu nzu yanjye, sibyo? Kandi utarashaka. Kuboneza urubyaro bya mbere byakagombye kuba kwifata d'abord, kwifata nk'umuntu utari washaka. Niba rero kwifata bikunaniye, ntabwo wakagombye kuboneza urubyaro wihutira kwirukanka mu binini, kwirukanka mu nshinge, ujya mu dupira, umukobwa ukiri muto ukiri umwangavu, sibyo? Nushaka ugenda n'agakingirizo, nushaka uzambwenda natukugurire nk'umukobwa wanjye, ariko kumbwira n'ababyeyi nabo babyumve. Kandi rimwe na rimwe hari ibintu tudashaka kumva, donc tumeze nk'umuntu wirukankanwa n'intare, sibyo? Aho kugira ngo yirukanka yisige, agahitamo guhagarara akarebana nayo gutya, yamara kubona intare imusatiriye agahita yipfuka mu maso. Wayiwe, ntabwo wipfuka mu maso imbere y'intare ishaka kukuyongobeza. Icyo ukora ushyira bugeri,
kibuno amaguru urumva ukiruka ugahunga intare ariko nuhagarara gutyo ugafata tayari nyine hunga ikibazo. Amaguru yawe yambike inkweto za ngombwa ubundi ufashemo wirukanka, sibyo? Twe kubeshyana oya ni ukuri bashyidukingiriza mu mashuri baba boroye ubusambanyi hanyuma buhari gake utwo dukingirizo tutarajyayo hariyo ubusambanyi buke. Banyarwandakazi tureke gukomeza kwigira sibindeba nyine ntibindeba, cyangwa se ngo dukomeze twumve ko amazi akiri yayandi. Niba wogaga mu mazi nyuma ya mazi wogagamo bikaza kumenyekana ko hari umuntu waciye munsi acanamo umuriro munsi cyangwa se harimo ikirunga amazi arimo aratogota, uzakomeza uyogemo cyangwa uzayasohokamo? Musohoke mu mazi murimo kogamo, amazi yo kwidegembya no kwitwara uko wiboneye. Ahangaha icyo nshaka gusurima ku mugongo wacu nuko mu by'ukuri kuba twaratangiriye mu bibi ntabwo ari itegeko yuko dusoreza mu bibi, ntabwo ari itegeko ko turangiriza mu bibi. Twatangiriye mu bibi, ababyeyi bacu batangiriye mu bibi, ariko hari ibyiringiro, hari ibyiringiro yuko dushaka kuva muri wa mukara tukinjira mu mweru tugakomereza mu mweru. Icyo nicyo kintu mbifuriza. Reka mbabwire ko Ingara G-Sport TV ari rwo rubuga rwacu. Kanda subscribe cyangwa se abonnez-vous si cette émission vous a plu. Niba byagushimishije kanda kuri subscribe. Hanyuma niba ubona iyi nyigisho hari ikintu ifashije cyangwa se hari uburyo yakuvana hamwe ikakujyana ahandi, koraho hasi ukande kuri partage ngo njye nkoresha partage ko muri telefone yanjye harimo igifaransa. Share, ukore kuri share nyine ubisangize n'abandi izi nyigisho zibagereho. Hanyuma ikindi nabasaba ni iki? Kanda like. Ikindi nkomeza kubasaba ni ibitekerezo byanyu. Ingara Creative Arts turimo turitegura gukora project shower kugira ngo turebe ikintu twakora dufatanyije. Maze ibungu bigiye kuba imyaka 2 nkora njyenyine, kandi namaze kubona ko hari inzira, hari amahirwe, hari uburyo umuntu ashobora kuba yakora akiteza imbere ndetse agateza imbere n'abandi. Usibye ibyo ngibyo byonyine hari noneho n'uburyo bwo nuvuga ngo dukora ibintu byinshi. Dutanga ubujyanama mu bijyanye n'ingingo zitandukanye, abagore, abagabo, abana, abakobwa, abasore bashaka kugira kongera kugira icyo bongera mu buzima bwabo, turabafasha. Abahungabanye mu buryo butandukanye nabo tukabafasha. Tugafasha abagore n'abakobwa bashaka kuba abanyarwandakazi, nabyo biracyahari. Hanyuma ikindi cy'umwihariko dukora tuvanga ibirungo bitandukanye, hanyuma tukagenda tubakorera babyita gukora umuti. Tuvanga nyine ibirungo dukora umuti. Twebwe tuvanga ibirungo, uko tuvanze ibirungo nyine tukagenda dukemura utubazo tumwe na tumwe umuntu abagenda ahurira natwo mu buzima. Wadukunda rero ariko nanone wanatwiyungaho, rejoignez-nous cyangwa se join us mu byo tugiye kuba dukomeza kugenda tubaha. Ugende nawe ubigiramo uruhare. Ikindi nta kindi nuko gusa dushaka ko societe nyarwanda iba societe nziza. Twanyuze muri byinshi bavandimwe, twabayeho ubuzima butuma tubabara duhangayika, ariko byose twabashije kubisurimonta. Ya jambo ryaje noneho. Nous avons tout surmonté. Hari byinshi twabashije gucamo kandi tubicamo neza, n'ibindi rero nabyo tuzabicamo dufatanyije. Nge nitwa Mugwiza Jerry, reka tuzagaruke mu kindi kiganiro vuba cyane.